ariko niwe yita kwibyarira ikishye n'insina n'insina wa mugani amuyirwa mushyigikiye uyu munsi rekintu ndi kwibaza kuko Kiyovu ngo bifite komite habanje kuzaho igihuha anacyo cyabeshya abajenerali kubera ko bashobora kuba bararibye inexperience cyane we n'ababiri abafatanyije bamuhire bakanjye nkeka ko byari bikenewe cyane mama namushatse no kumuhamagara mubaza ko ndi umutoze ejo none yagize ko ari umuvugizi wabo Janine yanze kwitaba bose babonye reality zindi batari bazi babijeje ngo harabanga bakire ngo babayovu buri kwezi bazajya batanga igihumbi ngo bakire 50 sinzi aho bari babakuye na pero menye itabona bakire 50 bazajya batanga igihumbi cyabo kandi iri fitaba fonctionnel yemeje dollar none ahubwo se uretse na Kiyovu sinzi no muri Afrika makipe yawe bona ari banga igihumbi ni 50 batanga miliyoni kwezi buri kwezi Ari abasosiye ariko uzema urangwa bishya ariko ibyo bintu byo amafaranga ari miliyoni 600 kuri sezo ibyo bintu banza bitaravuze miliyoni 600 atarazayo atarazo gatkoresha ubu izina ryo bimbere kuko ni shuti yange muri Kiyovu ariko yari binyibwiriye ko ari abantu bari tayari ni shuti yange ntabwo namuva mu muntu ambwaye ibyo bore ikintu unyibwiriye ku giti cyawe sinakuva mu kitsi nabimenye ari cyo ubyishakiye inkuru ariko yarabimbwiye ati rero Juvenal ajye pembeni twebwe Kiyovu n'ubundi ni yacu tuzayitunga ko dufite igihumbi cyabigo n'ibihumbi 50 ati peru yacu ntire na hafa tuzadusagura nese iyo mobilisation ndayikoraga ntabwo ari mobilisation ni nk'akose ni nk'ubugambanyi bwashatse gukora bakoresha abantu badashaka kutabitekereza mwibagize ko izi krize ikrize muri Kiyovu n'ubundi yari irimo na Juvenal bigitangira harimo general twese turamuzi jina no muntu bafiri yuko abantu bavuze ko yanarwana na kanaka ko yatutse kanaka kafite amafaranga ko ngo yigeze kuba ari umuntu nyine ngo byari bigoye ariko arahikura niyo mpamvu yita general nyine nurumva ni umuntu wo kwikira ni washaka akabona ko abakinyi bamwe bashaka kumujugunya hejuru nyine nibyo niyo mpamvu yise general kwanza yungiri afite amafaranga pe bamwe bajya bavuga kwinshi ariko naye arayafite singiye kubihakana nta n'umuntu utayafite ariko washaka ko afite ayisumbuyeho numuze musanzwe abantu bakubwira ko general atari nyine apari y'ayo magambo akoresha avuga ariko ajyanye na le grand dovin ubuzima umuntu yabaranyuzemo ntabwo ari ikibazo twese dufite ubuzima twagiye tunyuramo bwatuma wahinduka ariko bwo bukakugumamo ntabwo general tuvuga ngo ntashaka kwiyamamariza wenda ngo kuba meya ngo azagira ivugo za meya nibura we aba yumva ari fiyeri yabyo nta kibazo ashobora no kugutuka kuri nyoko nanjye yaranutse ejo bundi ariko atabigamye atarashaka kuntuka narabyumvaga se nkaho rero n'urugero isi kimwe navuze ariko ntabwo yari ubugome oya ntabwo ari ubugome yantutse by'ubugome ariko mwari muri kuvugana se cyangwa nta hantu tuvugana nyine bisanzwe ntabwo rero urumva yemwe muvugana bisanzwe ariko si ukuvuga ngo ni ubugome wabikoreye nyine niko ateye kandi nta bugome buri inyuma pari y'ibyo n'umuntu bavuga ngo afite amafaranga bamwe bakavuga ngo urumva ngo na ya prosperi n'andi byo amafaranga bivuga kwinshi ibyo ntabwo twajya kubijyamo ku bantu bose ariko nayo Juvenal byamuvuzweho ni inzira nke cyane abantu benshi bafite amafaranga nta mafaranga ajya mbona ari clean abahari ntabwo ajya kujya uretse n'icyo ngicyo vuga ngo ntabwo ngo ujya gushaka amafaranga utunga amafaranga menshi utabanje nda kujya mu pare reka tubyite abapare wenda abantu benshi niba hari umuntu udukurikiye twese mbere umupare ushaka umushumba oya sina kese yo kumushumba umupare ashobora gufata akabuga akubwira ati caha uzakora ibi n'ibi n'ibi umwaka nk'ingabo uzabona amafaranga njye mfite ubwenge navuze uko mubyaza umusaruro ku mpamvu za mikoro nyine uyu muntu rero unshoramo biri seriye ntabwo ari gutebya ba bantu badukunda hagize umuntu wigaragaza akavuga ati rejitse nkumenya mize miliyoni gerageza ubeho ariko nanjye unyereke mapu icyo navugaga bivuga kwinshi ayo mafaranga bavuga batyo ni umuntu koko wasengera ni umuntu utaburara ni umuntu umwana we yakwiga aho ashaka ariko si umuntu wahemba ikipe n'ukwezi ku kumwe ari kumwe na Muhire Muhire nawe afite amafaranga nyine yamutungira ubuzima bwe nabi ariko wenda byakabije akaba yabona amafaranga yo kujya kurira wundi ka kadege ke za kipe za tarinyota zo ku cyumweru ariko si umuntu wafata ikipe wenyine ngo ayibyimbe ukwezi kumwe Janine wari umubonye mu mama mwiza cyane yifitiye nawe amafaranga ariko yo gutuma yaba umunyamama wiyubashye utabaho yinginzi ariko bikagarukiraho komite yose hafi ya yose rero nuko imeze abo bantu bagerageje guhanyanyaza
bose hamwe bagateraniza hamwe bahemba kwezi kumwe Kiyovu. Generali Karim bavuga ngo afite ibintu bya shipping ariko ubuzima bwa shipping turabuzi. Byose ni kudoda tutazabeshyanya. Nawe amafaranga akaba yayabona akaba yakwambara neza akaba yatunga imodoka nziza ariko si imodoka ahora agura buri kwezi. Bivuga ngo ntabwo afite amafaranga yatunga ikipe ikipe kuzitunga n'ibintu mere. Aba bantu rero babanje kubeshya icyo kintu kugira ngo bumve ko bitazaba umutwaro Juvenal namara kugenda. Ababi babeshye sinzi niba wenda n'umusaza Todori yari arimo cyangwa nabandi kuko nawe yavugwamo niyo mpamvu twize kumona yaje gusuza abafana yagarutse. Ariko na Todori ntekereza ko baravugwa naba abo bose nyine abantu bahoze muri cyo abo bose bafite ibyo by'amafaranga bahasanga zabo ariko nge ngiye cyo mvuga ku rwego rw'uko yahakiyovu miliyoni 50 ibyo bibaho Kayumba se niyo yatanga Kayumba niyo yabaye perezida wa Kiyovu harya ya cyane yabaye wa Kiyovu Kayumba yatanga cyane cyane n'amanutse ayibereye board imanuka yego yari yowe nanga se bagira wirikoro ari board ariko none kino ngo finali igikombe cy'amahoro yari we ngeri Kayumba mukino finali igikombe cy'amahoro yari Kayumba ari president ariko ntabwo ari Kayumba watanga amafaranga muri Kiyovu bano bantu sarakora ngo uruvuga ngo ashaka afite amatsoko ngo ya papeteri ngo yenge buryo ngibona amasoko ngahambaye ibyo n'abantu babivuga navuga ngo babona hari ikintu cyo kwamplifya ibintu ngurumva ngo papeteri yenge ibona amasoko manini manini ngo uyu munzego ngo za leta ngo ubwo ronga afite amafaranga menshi cyane ikibazo ngiye ntago ariko mbibona rero amafaranga wayagira ariko abantu bose muzi ko ari abagore na Marie bafite ingo uyu munsi ninde mugore muzima kuko bano bose bafite abadamu kandi bakurikirana ibintu byabo ninde wakupfa kukwemerera kujya gushora miliyoni 100 mu kintu kitazagaruka kuyajugunyayo kabenshi ahubwo banabipfa nabo cyane ariko kivuga ikinyazo cyaba kimeze gite miliyoni ye ku ruhande Kiyovu je nabonye ko Kiyovu nta bantu ifite mu bo ari hafi aho barimo barwanira gutanga prime cyagi bari bagiye gutwara igikombe bafundikanya ukajya kubona ukabona ni 15 barimo guhamagara umwe akavuga ngo urumva ngo ndaza kuyashyiraho ni 10,000 urumva ngo kagabo ngo mukanya yemeye ko za 20,000 azohereza wa mucuti wawe Aaron urumva ngo kana karagize urumva narabibonye nabibonye ishuro zitari mwe byire eshatu ndavuga nti yikije biragoye oya ariko sibazo sitse ngicyo yacyo nchaka kuvuga mwumva nyine byari kugenda gute kuko nuko ngo rero abantu bashatse kugira ngo yufe narate yewe noza irimo ariko nasoruye yewe noza inoza jiga irimo regis abantu position jiga ndamuri regis arimo ndenda kwa Juvenal ngo bona ba biserebu oya nama abantu baze nangu imyenda mu hotel ese ntabwo imyenda ntago babeshaga oya ngo yo ntago babeshaga kubimenya kubira ikintu ese ni wasanga ibyo byaturutse ntiwasanga ibyo byaturutse aho ngaho ese yaturutse ariko kare urareba abantu bagomba gukora bari kuvuga cyo yatangiye ibibazo imyenda bakomereka none se twaravuze nuko byatangiye bagombaga kumureka kuko nari yateje imyenda kuko nabyo ntibamubwira ari aba tubyumva cyane aho kumureka yarayiteje reka tumureke ariko yari yaberetse na strategy yari gusenyuka kayita kiruka reji bari kuvugiriza induru Juvenal yararutse uburyo ashaka kwisubiraho agahindura ya myenda uburyo bashaka kuyijera Juvenal yaratangiye yari yafashe lokale yafashe inzu yo kuburamo abapangaye ashaka kuvuga ati ndashyiramo abakinnyi ininzi ishobora kujya mu bakinnyi 20 ni ukuvuga niho nzajya nkorera lokale tubatekere ibintu by'amahoteli bihagarare birahenda ikipe sibyo arababwira ati abakinnyi rero ndumva abahenze cyane twabarekura tuza n'abakinnyi beza ariko bataduhenze aya mazina amaze imyaka hano muri shampiyona ahendera ubusa kandi nta gitangaza and different yaramenze imyaka 2 nta gikombe yampaye sibyo ariko nta yarenganyije ayo mazina eh nta yararenganyije ibyo yarabigerageje biranga urumva ariko my friend nje nihuriye na general ubwa ahanga ati Karenzi ati bintu mvuga ibintu mvuga ati sibyo arambwira ati je sinakwirukana Juvenal ati ni Juvenal ubwo bavuze ati no message ziraharavuga ko yakenye yes yavuze ko yakenye ariko ntabwo yigeze avuga ko yaseze ikipe ni mwe mwakoze inama ubwanyu niba yavuze ko yakenye akabereka strategies z'uburyo ikipe yabaho neza kandi dahenze mukazanga mugatangira gusinyisha abakinnyi adahari basefu mukajya Burundi mugasinyisha bari shari mwatekerezaga ko ubuzima bw'ikipe bwerekeza he amakosa yayagira yasinyisha Shaibub akamutsinda karega nabandi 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 nabamutyabo barimo bararega nabandi yes ibyo ni ubuzima bw'ikipe
ariko yaberetse strategies z'uburyo ikipe yagabanya depense ikabaho mukora inama mutumiza itangazamakuru muramukwena cyane muvuga ko no muri board mwa agomba kuvamo ntahana agomba kujya ikipe imerewe nabi mushaka kuyimwaka mwayimwaka ga muyijyanye abantu bicaye muri press conference ko bareba bose ko ari batanu batandatu nta numwe wahemba niyo bakwiteranya ntibahemba ukwezi iki reka nibabona umushahara w'ukwezi bari bukana umuntu umaze seze eshatu ahemba ikipe ukwezi ku kwezi ikipe apana ikipe isanzwe ikipe ihatanira shampiyona kugeza ku munsi wa nyuma arayihemba kumara seze eshatu mwebwe muricaye muri batanu muri batandatu mu nama mwamutaramye mwe muramwirukana nta naho mujyanye ikipe ntimuzi naho muyijyanye kuko murayimwatse gusa puru kuyimwaka ngo tuyijyanye muri association eh my friend uyu munsi ikipe irimo iratozwa na fitness coach umwana bakuye kumumena hariya wo muri la jeunesse niwe watoje ikipe ejo umutoza wungirije yaragiye umutoza mukuru nawe ntabo bavugaga bati dusunika turebe ko twageza kuri match ya APR none Ferwafa nawe yabivanze isosiye bimenye minshishi yabyanze bashaka kujya gute urumva uyu match ya APR sizakurikiraho sizakurikira niba ndibazakira se ni Kiyovu izajya kwa Sunrise eh ya APR bari barapangiye se bivaye bayikuyeho Ferwafa yanze kirarane cyane kimaze urumva kira iyi match yatambutse yari yakabaye ari kirarane ako Ferwafa yanze kirarane yavuze ko babanza gukina na Sunrise bakazabona gukwakira APR urumva ikipe iri mu kaga iri mu bibazo ninde uri bukuremo uratumiza inteko rusange ariko inteko rusange za Kiyovu zizamo babibi yes babibi na babemete bazaguhiki bazaguhiki kayisana nabo bakurebe nabo bakurebe muri rane muta niko ubwo sizaboneka ari kintu nakereza kora munabishaka kutuzura kuzura ubushize yanga nabo nyine no bakoza gashya bya nitumirira RDB biba tindabiyamye eh niko se ibi watu bitumwemera ariga bibazo cyabifite ntacyo yakemura ikintu kinakomeye kinahari nibyo nahoze mvuga nge ntago na ntago narindi ntago natunguye cyangwa ntago nabonagamo ikibazo ku kugenda kwa Juvenal kubera wenda situation ari hari nuko bana bibonaga ariko inshuro zose nateza kugwe nge vuga ngo yicyovi cyane umuyobozi bitewe nuko nabonaga wenda committee hari nibazo bihari reka nguce mu ijambo mbabarira utubwire uko ubibona ubona byoroshye ku ikipe y'abafana ibona umuyobozi biragundi yabonetse ko ari zahabu ugomba kuyibungabunga wibwira ko kuba ngo umuyobozi arabone kugira ngo ni ibintu byoroshye umuyobozi wondo utitizi umugi uza gahatana ikintu bari bukore sura kizi oya bashuka cyari kubanza ntibemeranwaga oya iyo cyari kubanza bari kubanza ku robinge bakare ko bona umuyobozi bwo gutekereza kuvanaho apari icyo cyangwa se bakare muri circumstances zari zihari bashaka ko barunaga bati Juvenal hari byo koko yajyanyemo ikipe nk'ibihombo ariko ikipe ni ikintu kandi babona bigikomeza ikipe answer ijya kuba nk'abaringa ariko none ni hari si ikintu gifatika mu byukuri ubuyibona ariko kwibaza Kiyovu ni yihenye nino ukabibona ko ari Kiyovu mu kibuga ariko byo birangira aho ngahura naho wayirega naho wayikura naho wagira gutari nk'icyo yagukoreye byarabonekaga ko nta uzayirega Kiyovu apari yabo bakinnyi bazishyurwa ibi byo kuvuga ngo hotel yarayambuye ushobora kurega Kiyovu ubuzima bwawe bwose utarabona n'inyishyu y'igiceri kimwe n'ukuri ngiye kuba ari ikipe nzi ifite umwenda wa transport wa agence yabatwaraga miliyoni 18 guhera 2020 bya City Valley nyirayo yenda gusaranga possibility nini bari uko uzashye oya ubu umeze nk'unayo koko birashoboka ko General atumvaga imikorere ya Juvenal birashoboka ko Karim atabyumvaga neza akabona ko ikipe Juvenal atabaha raporo kandi aribo banyira ikipe hazamo no kuvuga ngo arabasuzugura kandi ko bikaba binagaragara nanjye mbona Juvenal yarasuzuguraga bano bantu bakora ikipe yari meze nk'ari yasuzugura yari yageze nk'iyi yari yasuzugura ko yari bakavuga ati abantu nta nubwo bashobora no kwikorera ikipe ngo bayivanire mera bayigeze mu mugi ntibishoboka n'umpamvu hari igihe bibaho gutyo
mbuzi mwose wa huku muna karoka wati nguya ramgi ilichi hacha mfarisho ndatazi ni mfune mhura nazo nuru jeru nacho ya zikora baadu mwazi nyaguri cha ulero jesu rusu yari imge bari kure wakavuga wati uyu muntu ikipe reka tumureke nubundi Juvenal yavuze ko azatetiza umuke ufite cyangwa yabavuze ngo ntayo ako kana karangize niwe ufite ikintu azaruzinga ikipe ntazahita ngo yiruke abafana nibikipiciritse bazamukomera reka twa twigire ku ruhande tumureka cyarwane nabyo turebe bakamukubita nka sezimwe cyangwa ebyiri bakareba ko yiruka cyangwa bakareba ko Juvenal ari umuntu usigara arya indimi yabuze ibyo avuga imbere y'abantu yaravuga kazatitiza umugi bikarangira none umutitije akiruka yari kubireka akemera kwambarira ubucocero yambariye inkindi yaje muri cyo rero bagombaga byari solusi ebyiri waruvuze yo kushaka barabanje kubona umuntu uko kutayari bakabijyamo bazi ngo watse baba bamuvuze bakamureka bakamwihoreza gakirana nabyo kuko cyari kuba cyose kuri negative kuri Kiyovu byari buze kujya kuri Juvenal hanyuma rero ari scenario mutari kubona iyi assemblée générale ngende kubona ari cyo kintu gikomeye gishobora kuba cyarawe mu mateka ya Kiyovu izaza dore impamvu izaza se iyi ngiye kuba hari hari se n'uko ko generale avuga ati ndatumize yatumije se generale n'ama inteko rusange abakinyi nabanza afate telefone yitaba abakinyi mbere y'ibyo byose abafike se ntiyabonye barua kumutirekeho kwakira pe 100 ingahe yatumyeho inama y'inteko rusange idasanzwe hashobora guha gakenye ndi gutekereza iri ku cyumwe sinzi niba namwe uri kubitekereza azayiba bishobora kurangira aziruka azaba ikipe yawe oya ibintu ni bibiri icyo kiroroshye what if ikipe ko urumva kuva kwa turebe scenario zisho kwa Kiyovu Sport muri company byemezwa na assemble yo ni byimibare bya twabivuyemo urya dore bishobora tutisuje muri company Juvenal ntagarage Juvenal isubwo yagaruka uyu munsi yagaruka kigize ava muri company cyari cya personal company bavuze bati twebwe tuyisubije muri company byatunane wende ariko bandika bavuga ko hari bizemezwa ariko steri masanga kuma umudamu n'uwo afite yabaro yavanye mu Kiyovu Sport muri umudamu we bari bari kumwe mama kadi madamu wa Juvenal ubwo ngubwo icyakurikiyeho twaganira iby'imipira aravuga ati uyu si wa wundi mba numva mu by'imipira turaganira tuza kugira ku kintu ndamubaza ntari ko se umugabo wawe ajya gushya duhari nyine tuganira n'umundi muntu wabo wakorera waruraho ngaho noti wamuhaye uburenganzira bwo gutwika amafaranga mu ikipe aravuga ngo azongere yari ahari azongere niba ajya mu ikipe none se we ku cyo washyize mu nkange yoriye leta n'abeshye ntabeshye igisi najya gushora amafaranga mu ikipe ngize amahirwe nkayabona ntabwo najya ati niba yashore mu ikipe ariko muye arabyemera ati ibintu bitazagira ubigushimira abana bagahora babyumva muri radio bavuga ko umujyi wagutitije atari yawe ntabwo nzongera kubikwemerera yari bimuhakaniye mbyiyumvira ntabwo rero yasubira muri Kiyovu nyine bishaka kuba ahubwo ntabwo yasubirayo Juvenal yatayegura kukuyobora akampani cyo cyumvikana aba bantu njewe ndi kubona aba bantu Kiyovu nimba binaniranye abantu bashobora guhumiriza bati oya ikintu cyabaho ubwo uko mbitekereza kuko barakubwira bati Juvenal na Arsenal ntekereza aracyerice personal uko ntacyo ntacyo nta gari n'uko dashaka gushyira amafaranga yaragiye rwose ahubwo arariyeguye oya ikintu ntekereza kizaba kandi nacyo cyagakwiye kuba ni uko nyine Kiyovu Sport izabona umuyobozi utari general kandi koko ntabwo mu bayobozi bose yewe nibyo byatanga ntabwo yaburamo ntiyaburamo abayobozi niyo baguma ari abagaragara ibibazo muri ibi byose byabo irimo umuntu wafata risk ariko hari ibintu bibiri avuga ati izahemba se zirangira oya ari dashobora kuba yafata risk cyangwa se ashobora guhuza abayovu akaba yaba yakongera kubakusanya aho bari hose kuko ni benshi tugiye kubagarura yababona hise rega ni bya bindi ngo umuntu yababona hasi akabashobora kubuye bamwe bagize batya bagira amahirwe bibuka ko bajyaga batakaza amafaranga yabo mu bintu bitari ngombwa reka tubyite gutyo
ko abagabo barimo barayatwika barabyibutse niko barabyo muri reyo zamara ko kano kwa nyuma iyo paragraph ya nyuma muri reyo ntago hari amafaranga batapfa gukusanya ngaboneke dereje dere ya paragraph nagenderagaho hashingiwe ku ngingo ya 5 y'amasezerano y'imikorano hagati ya company na association abagize komite nyobozi banzuye ko imicungire n'ibikorwa bya Kiyovu Sport byose Kiyovu Sport bivanwa muri Kiyovu Sport Company Limited urumva bikaba bisubijwe byagateganyo muri Kiyovu Sport Association ugiye kugira rusange nyine niyo yatumijwe rero iyo rero nizemeza ibyo byabaye ibyabaye bari gutitira abantu ikipe yabatitije urumva bari bize kubyemeza cyangwa abahugu bazabaga bari bimeza nta yandi mahitamo aha n'uko n'abanyamuryango muryango bari kubona uri muri association none se n'ese bizagenda urumva bayiha company ko ngufu yitwa ko ari company abanyamuryango se erega assemble yitabirwa n'abanyamuryango abanyamuryango akanyibesha imyo situation ikipe cyo birimo none se ariko se babyanze hanyuma se bikanyana gute iyo subira muri company yihe siri iriho itariho ubwo ariyo itariho n'aba nasize ko byaje gateganya oya bayishamo urumva se bayijugunye ngo yasambure urumva abanyamuryango yasambure urumva abanyamuryango baba batazi gwenya kuri bashyira ku kintu kidari aho kwishaka kampani ya kuri ba general byo bo barahari kwa busaba ibisobanuro by'impamvu bafashe umwanzuro pratique kuba nta kampani hari iyo hari nayo iyo ntagishoboka kuba nta kampani hari ntabwo se bakora gute nta kampani hari kuko umuntu batabitindira abantu bataramu aya ntabwo bikora ubugende gute se babayisenye bayisubije muri kampani hari ingingo nani agahita yegura Juvenal Juvenal akegura akivira mu gihe yaranyanditse ngo hari ingingo muri Kiyovu ubwo niyo mpamvu eh hari ingingo avuga muri Gorilla se ahubwo muri Bugesera niho namubise aya muri Gorilla no muri Bugesera ubwo hari turabijyaho mu kanya turajyaho mu kanya urumva ubwo icyo ni kimwe Juvenal akegura muri company eh nico niyo bise ndi kuvuga ahubwo isho uretse ko yagenyeka ko abanyamuryango bari buze kuvuga ko ntabwo babikora ibyo uko bamenyeze ko Juvenal azaza mu rwa officiel cereka uzi ikintu cyashoboka icyo nico n'abazo twa museka twese oya uzi ikintu cyashoboka iyo scenario yabayo byonyine ariko Juvenal yakoze lobbying bwe ku gitike ati muze kubyanga mu bisubize company nashaka kugaruka nibwo iyo scenario yabo abanyamuryango baramutse babona ko association ashoboye ikipe aramutse agarutse yazana n'uko ikipe n'uko yabo icyo yareka gushoboka ikipe sari yayo Ndabaye yavuze ngo ntusimbivuge ariko nkabona bivuze byarangiye umufasha we yaramwicaje amubwira ko nasubira mu by'umupira gushoramo bazicazwa bazakizwa n'imiryango ariko amugana icyo kintu nacyo ndamenya gitekerezaho ubona Theodore ngo yishuke ko yagarutse nibyo ntuzi mbabwira buryo umuntu aragenda muri uko kugenda kwa risenero nyinshi ziba reka nk'urugero nk'uyu munsi ushobora kuvuga ngo muvunyi naze muri reyo akabyanga ntagarukemo burundu complete ataruki nuvuga ngo umuntu ava mu kintu akageza agasaka agahita ateke oya ahita afuza tubone nari nayo byo amugande tubona equilibre yindi tubundi nari nayo byo amugande mu mwanya wo gutekereza niko wakundi kwa kundi no muri rasi ushwana n'umuntu mwakundanaga kwezi kwa mbere nagende kwezi kwa kabiri yatanye gutekereza tuba amugande agatanya kuri wa madefe akayibuka yose akaba tubone nari nayo ugiye ahubwo ubundi nari aha ngaha narasaze ni nk'ibyo ngibyo rero waha umwanya wo gutekereza umuntu ibyishimo dufite ubundi se agaruka twe turamukeneye ni bibi twabaho nabi ariko tutabeshye none se reje we yaje utamutuka ntabwo nigeze ntuka Juvenal bibi urambeshye nabandi uzacya rero bibi barayibyimba ariko bibi oya oya ariko bigaragara ko aba hari abayovu nyine bari kuvuga se bivuga ngo ubwo yoshkwaga kwica Kadafi aya ibyo ni ibisezo by'abantu ariko ntago badafite n'ibyo bibya n'ibyo n'ibyo fecha no kuri kimwe gusa natwe ne tubyumva kimwe hano gusa ikintu gihari abayovu babibona nkaho bari bakeneye impindura amatwara byari byo barayobye ariko no byari byo ariko ikibazo nta solution bari bafite yo guhindura amatwara bashaka nta indi solution nange nange nibyo bivunanye nibyo niyo position yange ndiho naravuze ngo ibyo bakoze nibyo kivunanye izi kipe kandi ari kipe y'abafana ariko
ikipe ijyana atari komite oya oya yarayibambuye prediction yange nayo nakoze prediction navuze ni Juvenal azavamo n'undi Kiyovu uyu mwaka izastragoringa biri obvious ariko nyine birakenewe n'icyo bita mar necessaire ntago igiye gusenyuka style barashaka amasolution azatoma ibaho ibaho kubya ikaba n'undi kipe bafana kuri Juvenal nkuko babivuze umugore ashobora no kugira akamubwira ati hagarika gutanga amafaranga hanga Sije ziba nehe ntakibaza muri ya yahoze miss ishize ni ikipe uri hatanira igikombe n'ubundi nako cyangwa ikoma n'amesaje cyo yatwaye nta ruvugiro ariko niba ari abafana bivyayi hari yewe byambabaza byambabaza bitaruvuye mu maboko y'abayovu niba ari abayovu babikoze ubwo bazana bibonera solution nubwo nge mbona nayo nabyo hano bikiba nabo yabiciyo iyi sirukanye undi muntu n'icunga nabi zaterwa bashaka kubayaza mu ikipe cyufu cunga nabi bazaterwa forfe muri iyi sezo narabivugiye ahubwo reyo usiye badasubika champion reyo badasubika champion regiye kongera ngirango se ntago bashoboraga guterwa forfe iyo champion ibihari kuni bo bajya ku myitozo bakabona abakinyi batandatu abandi babanza ngo amakipe bijya bibaho kare na za Rayon Sports ryaga bibaho akaza abakinyi bangaye kandi nabo yigeze performance uko amezi atatu bari menshi ati si kibazo menshi cyane ariko no kuri Juvenal byarabaga ariko wasanga ari kwezi kumwe oya ntagara kwezi kumwe na gabiri yagerageje oya yageragaho na atatu kafe ngo ubwo yenda nuko yabaganirizaga urumva duko ngo si kibazo cy'abafana rwose muri cyo vuri wese afite ubwoba bukomeye cyane bw'Eden ikipe irimo kireka nibura baza amadeni ideni riteza forfese ideni rya yabuze we ishura gusinyisha ishura abakinnyi n'uko kizagira no gusinyisha binanirana bamuzamira byaranamye ni kubishyura ntabwo barabaga muri 12 bati bari babanje kumwemerera imwe ngo nayirabura n'icyo cyo mvuga nde muzamira muri cyabo oya da ibya mutyaba ni barara ifo yabaye warning iravuga ati ntite mumaze kubona ibaru wibabwira ko mutemera kongera gusinyisha no agende atabikemuye cyangwa ko arukwagoma kamureka ati rwana nabyo n'ubwo cyo kubonaga cyongera ari yo mundi mutipe mu rundo rwaje muri Amerika cyo kumureka akarwana nabyo akongera abandi se buri munsi yongeraga bashasha cyari yongeraga byaje rumaga yaba ari bya Shaibungu gusa byageze bite muri zero critem hari umwe no mu rundi waje muri zero critem niyo nabareze sho muri zero critem se arori korega se arori korega se ndashaka kugabanya bisha arori korega se arori korega mu basinyishije bwo mundi se arori korega se yazanye ngo ambwire umukinyi uhenze yazanye arabo bari korega arori korega arori korega mu yasinyishije Ndenda kubwira uburyo yashaka kugabanya bije yashaka kuzana abakinnyi badahenze nkaho mbwira uhenze si sefu bazanye si rishari bazanye bazafite se nibyo abakinnyi cyangwa nibyo byaje mbere eh iyo bibazo byose ntago Juvenal gihari amezi abiri yagiyemo Juvenal cyo president solution erega wowe kumbwira ngo umuntu ayobora ikipe yagize ikipe ye ngo bikore uko bishaka ubusize kandi aba vice president bari yo bakora iki ubu barahari ako ni ikibazo n'igisubizo ni igisubizo se none se ko batambuye inside chip ko batamwirukanye ngo bavuye ngo uyobora wenyine barabirukanye agarwe wanzara ibyo se yabo babaye weakness yese yababujije gukora aho ngaho ni weakness y'abayobozi ntabwo wenda bagiye gukora bagiye gukora sarucya biratandukanye icyo yitakubabuza gukora mukura agiraga ibibazo abayirega ni iki ikamara meza n'idahembye ikagira gute ariko akazabikemura cyari kibazo yari kikorero sakamenye ko azabikemura buhoro buhoro abakeba bose barirukaga bakamureka kazaba ariko ibyo bintu rero dore impamvu tari buze guhorereje iyo nimukura yabaga ifite akarere byanabaye isome kubera ayo meza ari n'icyo bifite umuji ifite akarere kayihembera apana kwira amafaranga nyine bije kubera meza n'indwi nico cyabiteye n'ubwo n'icyo n'ubwo n'uko ngo Olivier watanze amafaranga ishyo meza n'indwi abantu bari maze badaye n'akarere n'akarere kayishye na cyovaga kanya uwafashe general ukambwira ngo umuji naguzonje kuguha amafaranga tugiye kuzatuguhembera abakinyi bose uzasinyisha nta muntu utabashe gira cyane rwose nawe utana na general yayibyimba ariko se ntiduhari general yabazimba rike kuguhembera se ntafite cyane ubu ngo aka kanya makipe nari muri minasi imisara niba mvugana nza video nuno byumva kuvuga ngo kesi ikome no kumenya ngo uku kwezi ikipe zahera miliyoni ijana ntabwo byakemura ikibazo muri cyo vuga none zabigabanya zabigabanya tuzaje tunavuga tuti hari umuntu witwa general yaraje ahindura hanyuma se bigende bite abyabishimirwa hanyuma se uwabiteje we abishimirwa birangira wa mugane oya twabiteje hari n'abiteje ariko nicyo kibazo ahubwo se eh nese n'abiteje uwabiteje tumushimire se ngo nta ngo nuko ngo yatubaga igikombe
hari kubiteza ariko no kubikemura yego ahubwo umuntu kucya bita narazahora avumwa nk'umuhotel naza fata naza shobye vune Juvenal nabona message ya bibi so muyo ariko bibi mureke bibi ntaka kugogo rwo kumva ubuzima bw'ikibi ariko bibi nyine nyine nawe arashobora mu buzima mu maboko ya babi bayitunga oya bibi ariko se karenze ntabwo yemeye gutanga ibitekerezo ariko yemeye gutanga ubufatanizo no mufana yemeye gutanga ubufatanizo bibi bise mufana se nka bibi abibi ababazwa na Kiyovu Sport kurusha uko twese twicahanga nta numwe ubazwa na Kiyovu Sport ntabwo ntekereza abana na Kiyovu mu buzima bwa buri munsi n'umuyovu azibimubereye urwego azibimubereye yego oya kare kibazo ariko umusuzi tumara mu buzima bwa buri munsi ushobora gushobora kutumvikana nawe kwitekereza ariko igisose ko bibara mu gitekerezo yera kuri uyu Katoko kubisoma nta kibazo tumwihorere bibi na abantu benshi batwedeka ibitekerezo n'utubisoma ako yagusubira niba twumva tari ku rwego rw'utanga ibitekerezo reka kugitesha agaciro cyo kugisoma kutagisoma no kwandika mu kajagari akavuye mu gihe twimukasa ku gitekerezo cyavuye mu kajagari rya cyavuye kavuye mu ryari kuba ngo kajagari kavuye mu ryari ibyo banyarice cyangwa ikibazo cyose kubisoma ikibazo cyo kumva no ku interface y'ubyo ubyongereje mu byo mufana sa bibekereza ubura ndi mufana aho yatunga iki ibitekerezo n'abyo savuze ko yagiye Ikitekerezo cya afite uburenganzira ijana ku ijana bwo kuvuga uko yumva ryo kugira ngo siporo yaba dukunda natari igitekerezo kuri mani n'urugero si gutanga igitekerezo mu gihe utari nibereye mu Rwanda uyu ari ku rwego rwa famiye gweza ko gitanga undi mu Rwanda se karangira nazo sibo nabanze ko bibiye aho mukuba kare n'umufasha icyo mvuriro ry'abafana nabo nazo igitekerezo cyaba ibi nk'umufana w'ikigo ni kanabigenda ndimuvuga ni iki ngiki ntabwo opinion sibyo z'abafana nkaba rimwe na rimwe usanga banakoreshwa niko bitekereza oya nabo basanga batekereza ko dukoreshwa uskare nawe uskare ko batekereza ko dutete aho bavuga bati wasanga nabo abantu ko dukoreshwa oya ni byo renganzira bwa natwe no burenganzira bwacu bwo gufata ko dukoreshwa kuba opinion z'abantu n'arasa muri Kiyovu narabikurikiye do a a z aba babibi aba bahemedi bande byari itsinda ry'abafana baguriwe umunyamuryango nibo birwaga reka byita nk'itoteza binyuze mu buryo buzwi butandukanye komite ya ba Theodore ngigende uyu munsi rero wongeye gukoreshwa noneho ngo ngigende ahubwo bigaragara ko bakumye cyane oya kuno Kiyovu eh voilà ntabwo bareba eh cyane n'ese cyashoboka ariko n'ese si mesje n'ese deje na muntu nta shuti yajyaho okay ntacho oya nta shuti yajyaho urajya huwe ukaba gutuma umuntu ningiye kumujyaho ndabona tuzahuza hasiye runaka ugasanga ari ibeshi yaje kwisaga abantu ari ibeshi ni bo cyane mu sebe cyane twaraje gukombeka ibyo byo kwazima niko bigenda ariko nyuma mbonye sadati ndamuhinduka cyane nari kwemera ko
biba rimo atanga igitekerezo nk'umuntu ukunda Kiyovu iyo yaba yambwiraga icyerekezo na solution nk'umufana wayo oya kuki se yifuza ariko ndifuza Kiyovu ko byagenda gutya wenda ko haza kanaka ubushobozi bwe wasanga ega abantu oya mwebwe ugira ngo icyerekezo nicyo cyemejwe na asambere cyato werekada abafana ni buretse nyine ndyo mubwira abafana ni ihuriro ry'ibyo bitekerezo biba wasanga mu bushobozi bwe avuga ati ngiye kubwange Juvenal si mwemera n'urugero nyine by'intuze by'ubunyamuryango n'abazishyura ariko se byo no kuba ngo ushaka kuba ariko bitekereza hanyuma akaza undi akavuga ati none nyuma yuko ntakunda Juvenal nyenda ndumva byagenda gutyo byagenda gutyo ariko umufana afite uburenganzira bwo kuvuga ku ikipe akunda bitewe nuko abyumva reka tujambo dukuze ibibazo birahari wemera ko hari ibibazo ubu ngubu birahari pe ngaho tubwire solution narayitanze reka nkubwire ibyo ngiye narayipredictinze n'ibindi navuze uyu mwaka Kiyovu Sport igoma nibyo bita ngo mal necessaire igoma gukora divorce divorce na divorce ni mwijyo nziza hano hose nta divorce igiwa nziza ariko igiye bari ngombwa ikaba bakemera bagatanu kandi Juvenal bagatangira mu ndi bushya ndavuga ni uyu mwaka ko bizagenda kose Kiyovu Sport za struggling ibyo bibazo bizabamo uzumva ngo nibambye ko nta kuntu byabura nubwo hazi ndi komite ire y'abantu bari serious ufite n'amafaranga batitangira uyu mwaka wajemo hagati nibazo babisanze ntago bahita babikemura ariko ikintu kizaba ndavuga ni Kiyovu Sport yongere izane abanyamuryango abayobozi bari serious bashobora guhuriza hamwe abanyamuryango bose bagiye utubwira bafite n'amafaranga menshi ko ni na benshi none uzanye ndabitubwije ejo bundi niba ari Juvenal nawe yabikonfirima avuga ati nazanye n'abavesha abayivu baranakize kurusha abandi cyane urebye abantu twita abayifata ari bano bavuga rero ibyo ngibyo nibyo kipe Kiyovu Sport yabikeneye kurusha kushingira ku muntu umwe kuko nk'uko wabivuze nta muntu n'umwe wasanga wasanga n'uwo mugore n'urugero bavuze wasanga umutambukanya wa Juvenal yari no kwiguma nta kibazo gihari akicara akamubwira ati ndagira ngo ubwire bwana wanjye uri bwana wanjye hano mu rugo nubwo nta kibazo cyaraba nta muntu wajyanye ikibazo akamubwira ati n'amafaranga y'urugo ugenda usesagwa ndagenda mu rukiko ubwo uburyo usesagwa umutungo w'urugo nacyo ni icyaha gihanirwa njye kukirya kuko bino bintu ntabwo twabyumvikanyeho gushyira amafaranga mu ikipe wowe na njye sinanayifana ugasanga isavuga ati kugira ngo nsevinge umuryango wanjye mbivuyemo n'ubundi yashobora kubyivanamo nta n'umuntu wamupushinze rero kuri icyo njye numvaga siko byagenze kuvuga njye ko byagakwiye kuba bigenda hagakwiye kuba rero hari solution yituma none cyo bizabaho n'ubundi nibwo itabe ishingiye ku muntu umwe cyangwa babiri bashobora kugira ibibazo runaka cyangwa bakanahomba muri business kuko byanabaho iyo ngiyo rero iyo izashyirwaho bitewe na komite izajya igashobora guhuza abayobozi cyangwa RGP izemo wa mumama mwiza cyane ana abicaza abayovu abashaka ntabwo babonye ibaruwa se itumira inteko rusange RGP yatumiwe RGP niba yatumiwe ibyo nibisanzwe nyine kugira ngo kuba n'imiyoborere igiye guhindura yatumiwe icyo yamenyeshejwe yamenyeshejwe icyo bivuze imiyoborere si igiye guhinduka erega ni sitati hoya nyine rashobora kuba ari risk iteka ugiye guhindura ibintu ariko icyo gihe navugaga abantu banyumve neza sinshyigikiye ko Kiyovu abantu batabyumva bakavuga ati regisi arimo kwifuza ko Juvenal ari wagaruka kuyobora Kiyovu cyangwa bayimuha oya Juvenal mu gihe kinini yayoboye Kiyovu ikinini nicyo gihe tutahuye dore mukinini uyu ngo ndi kumana ko jifa urabona ko yari kumwe n'abafafoca bungurana baharanda uyereze Kiyovu nayo yaje muri imbere tuvuga duku ibibazo byo birahari na Juvenal agizemo uruhare nko ku gihe cya 80% pe yaba decision yagiye afata agende kuza kwa Shaibubu narakritise Juvenal ni kimwe mu bidecision zituma Juvenal arigiye mureba nkumva twahita turwana kuko yaziye igihe kitari ngombwa ntacyo yihutiraga bikorwa nabi biteza ibibazo Jesse ndi kumvuga muri position uvuga ngo Juvenal niwe gisubizo cyangwa wari gisubizo muri situation yari hari wari gisubizo kuri Kiyovu oya nemera n'abayovu bamwe na bamwe bavuga ko Juvenal yaje ayobora ikipe ariko ayiyobora nk'urugo cyangwa nk'akarima ariko muri uko karima harimo ibintu bizima ko n'ubundi hari ibyo yarimo agerageza gusa n'uyungura cyane cyane ujyanye na competition hakaba igikombe yatwaye ndabituma njye nkumva ndi convinc yaje hano turabiburana ruburagica nge nawe mvuga ko yatanze igikombe bakavuga ko ari amayeri yahuye nayo ngo byamuguhira nyine ko yabonyemo amasomo yanga kugira osize akaba ngo ararwa akajya kureba match ya Nyamirambo rwose simbimushimira nkanamugaya ikintu kimwe gikunze kandi ngaya abantu baba mu makipe hafi ya yose nta muntu mbishimamo ano makipe ajya kwitwa kahure n'abaturage bose abantu bagiye bayabamo haba babaye muri reyo n'abayirimo ubu kandi haba muri za mukura za Kiyovu n'iki ni abantu bagiye babamo bashaka ko aribo bagaragara nk'aho aribo bacunguza aribo bayo bafatitiye runini kipe nta mwigeze ubake tenseri ngo yubake mukura ngo yubake Kiyovu cyangwa reyo bya nyabyo by'igihe kirekire bose bubaka amazina yabo
kurusha uko bubaka amakipe. Juvenal nawe n'uwo mujyo yajemo abikora nawe ku rwego rwa nyuma ku buryo byagaragaraga ko Juvenal yashanditse Kiyovu aragenda ijya ku rwego rw'uko avuye akuyemo ikirenge yikuyemo afunzwe se arwaye se madame amubujije se bya bintu twase tuvuga byatuma ako kanya subitoma mu buryo butunguranye ava muri Kiyovu cyo bita ihanuka kikubita hasi. Ibyo rero ntabwo mbimushimira, sinzigera narabimushimira, nta nundi nashimira ikintu nk'icyo. Kuko habuze formule yo kubaka amakipe yacu yitwita ngo nay'abaturage habuze umuntu uzana formule yo kuyubaka ku buryo atarimo ibintu byagenda neza. Aho niho munengera cyane. Anaho abayovu babonye ko n'ibibazo biri kwiyongera bashaka ngo guhite bamukuramo. Icyo ni nga rero si ukuvamo kwa Juvenal, no mpamvu natanze solusiyo. Juvenal akomeje kuyobora Kiyovu nk'uko nk'ikipe yo ku mufuka we ntabwo ibyo ari solusiyo. Ariko yari solusiyo y'igihe gito. Ariko none yaba ari solusiyo. Nicyo mvuga, yari solusiyo y'igihe gito. Ajya muri kampani wenda nicyo gisubizo yashakaga kirana. Nabyo byashoboka. Wenda akaba atarabonye icyo gihe gihagije. Ariko ntigeze abyexperimamo. Oya. Ntigeze avuga ngo jyewe ibi nakoraga mu nteko rusange nk'ibyiriza yirukaga za Kiyovu yagomba kubera bwite ibi nakoraga kwa kugira ngo Kiyovu izane muri standard tujye ku ndi rwego rwa competition dutinyike. Hakurikiyeho standard none ngiye kubaka Kiyovu y'inzego. Oya, nawe rakubwira ngo giye kugabanya payroll ariko ntiyakubwira ngo ari Kiyovu y'inzego kuburyo adahari byagenda neza. Niyo mpamvu jyewe ntabwo ndi kurogerita ngo yaba Juvenal warugarutse ku mutima wanjye sinifuza ko nagaruka muri Kiyovu. Ariko ndanenga abantu mu bushishozi buciriritse burimo ibintu bijya gusa n'ubuhubutsi, birimo ibijya gusa n'indonke n'abamwe bakoreshwa muri abo ngabo bifuje ko ibintu bivamo nta solusiyo. Ntabwo nakwishima ko Kiyovu igiye kubaho umwaka umwe ibiri itatu yaribagiranye ari ikipe nk'izi zagorira zivutse ejo ziza gutobanga. Ntabwo ari yo Kiyovu yakifujwe n'umuntu uwo ari we wese w'umusiporutifu. Noneho umuyovu ku bw'umwihariko Regis, iyo niyo pozisiyo yanjye guhera ku munsi wa mbere ijana ku ijana. Urakoze cyane. Aba rero ba bibi ubaha Juvenal nk'umuntu wagutunzeho wakwishyuriye umuryango bwakunaniye. Juvenal ubimwubahire wijya kumutuka kuko hari undi waje ngo agire gutya na gutya. Ariko Juvenal nawe nuko yigire muri taxi genda bigira muri solusiyo nagende mu ikipe azabyumva uko ashatse. Ubwo natungwe no kubona abahanta bari tere bakirimo bitazagera nabyo bikaba nk'ibya Kiyovu kuba yariguze atarayiguze. Oya, niba rugura ikipe taxi nayigura ibikipe ye izamuna nkuko haji haji ashatse yayitsenya uyu munsi gorira cyangwa akayikomeza cyangwa akagira gute. Nibyo ngibyo tuvuga nagenda be nk'umuntu ikipe ye yigaruka muri Kiyovu kuko ari kugaragara nk'ikimwe mu bibazo Kiyovu yaba ifite. Gute se kandi yaragiye mu ikipe. Nyine cyo ndi kuvuga ngo yigarukamo batazana mu yobya eme yavugaga ngo agaruke. Yabi agarutsemo yabibamo nabikurushaho. Yarwanywa ugasanga ntacyagezeho. Oya, nge ikipe y'abaturage. Solusiyo ya Kiyovu Sport ntago iri muri kugaruka kwa Juvenal. Nta nubwo iri no muri komite ihari. Komite y'iyo byashyizwe y'ibembe yo iri inyuma. Iri mbi. Mediocre. Ntacyo ibintu biraje bayititiza ibura solusiyo ni imwe. Ntibananirwa no guhemba n'ukwezi kumwe, banirwa gutanga za rizinga abantu bigende. Impamvu banze kuzitanga abakinnyi bari batse kugira ngo babone rizi bari muri uwo mujyo bagize Kiyovu yahita ibura squad yo gukina ikahita imanuka mu cyiciro. Ariko ngewe ndakubwiye nahuye na general, ariko ibaze kugira ngo abantu b'abagabo batanu n'umugore umwe wa gatandatu mwiza bose byite ngo bafite amafaranga bagere ku rwego rw'uko ikipe ishobora kubasenyukana n'itayimu. Ari abantu bivuga ngo barakize ngo bafite amafaranga ngo baze umupira. Jewe general ibyo yambwiye. Umuntu arakubwira ati ngiye nzasara rimwe nkore decisions zidasanzwe. Arabivugiye hari mu ntabwo wenda kwishyura mu byo gusara. Nge personnel Roma. Mukuru hano kwa Rando. Inteko rusange. Oya. Yaravuze ati ngiye kuzafata decisions abantu batakizaga ko zabonekaga. Ngibi abanje kujya kwigeza muri RDB. Hari umugani w'Ikinyarwanda w'inkazi. Ntabwo mvuze. Ariko icyo mvuga atabona ibya Rayon Sport ifite abantu bayiba inyuma bahora bavuza induru kandi ukabona ko barabarwana shyaka banyabo. Kiyovu ntabifite. Kiyovu ishobora kujya muri RGB ikagenda ikayihindura ikintu abantu bakabyemera ikagira gutyo kandi ntibazagira icyo babihinduraho. Nta muntu uzahaguruka ngo ajye kuyirwanirira. Bitandukanye na Rayon. Abantu babayuva bataza kuvuga ngo nigera muri RGB ngo biraza guhita bikemuka. Oya, bishobora kugira udubi. Njye yarambwiye ati urabona prime ndayitanga iyo twatsinze. Ari generali ati prime rwose ndayitanga. Icyo gihe yaragiye no kubaha miliyoni. Hanyuma ngo bumvikana ko
bari yari yababwiye ko nibarenza insinzi irenze ibitego bibiri amafaranga yiyongera ababurije kongeraho biba imwe n'igice. Ati rero ikipe nta kibazo ifite prime iraboneka abanyamuryango abafana bacyuva nko barakusanya umushahara nambwira general nituri hano ibyo ntibyakunda nta kipe yabaho gutyo nta kipe yabaho abanyamuryango bakusanya umushahara ibyo nibizavamo urumva ariko nyine ikipe buri kipe umuntu wese yigiraho perception ye mbere yuko ayigeramo nibyo byabaye kuri Sadate neza neza uko uko situation imeze hari ukuntu abantu bayirebera hanze bakabona ni ikirombe nyamara baravuga ngo uruciye inyuma ntamenye ikiruri imbere ni urugo baba bavuga ni ukuvuga ngo umenya neza realite z'ikipe ugiye kubyuka ugasanga abakinnyi icumi baguhamagaye baguhaye message nabuze ibyo kurya umwana ntiyagiye ku ishuri bansohoye mu nzu yagize gutya umushoferi w'ikipe kanyamayayi umutoza abatoza aho ikipe iba uyigemurira amazi araza no kuyireka urumva ntugire ngo uburarage ugasanga abantu icumi batandukanye barakwishyuza muri buri mu gitondo cy'ibyuka nta mugore wihanganira ibyo bintu udafite ubwo bushobozi kiretse ari ba bantu babakire barenze uruhombero avuga ati umugabo afite n'uburenganzira bwo kubikora umugore ntanabimenye wende kubera ko afite ibintu byinshi yahamagara hati mugire gutya akaba yahamagara hati mubikore gutya ibintu bigakemuka ariko iyo udafite ubwo bushobozi igikurikiraho utangira kutitaba babakinnyi utangira kutitaba abantu bishyuza utangira kwihisha utangira kutagira ku myitozo ikipe iba yakunaniye ikipe ntago ari ikintu ubwo ntabwo urajya muri competition ngo ukenera y'abasifuzi hano urayatanga ngo ukenera y'abarozi batangire kukwishyuza bakubwira bati narogeye abatoza bawe nutanyishyura ubwo ejo imodoka izakubirindukana hari uwo nzi yabirindukanye ati ni tesite ntabwo ataha umunsi umwe ntabwo byashoboka kandi nk'ubu buhamya bw'amakuru bwizewe niba muri espoir umupapa umwe ari ku gihe cya espoir agiye kumanuka yatozwa n'umuntu bita gatera jide uriya wagiye muri amerika alphonse gatera jide ahubwo ari visi perezida wa espoir gatera jide ni umukire cyane icyangugu ubungubu wumva hari umugabo witwa gatera jide umva nkubwire hari umugabo witwa gatera jide ubungubu ashinzwe ubuzima mu sante mu karere ka rusizi yari visi perezida rero noneho umutoza ari gatera alphonse noneho sasa umunsi umwe umuntu arabwira ati imodoka nirenga nyungwe ngo iraza kugwa ngo hapfe umuntu witwa gisimba gisimba w'umukinnyi se gisimba uri bubona wahoze muri mukura noneho sasa sparing ikaba yari ifite ukuntu bafite umuntu ukora mace ariko bakajya n'umupasiteri uza gusenga mbere ngo araza arasenga arabyereko arahabwa ati muhindure inzira ati mucikarongo ati mucikaro ikipe ntabwo bisi nigera muri nyungwe ngo hari ikintu ngo cy'ikiyoka ngo kiri buze koze ngo kijye mu mapine ngwigwe hanyuma ngo gisimba ngo ari igitambo cyo kugira ngo ikipe iyo gisimba asigaye ahubwo byarangiye gisimba atagiye yahise anasezera muri siporo rero n'ibyo gukina mbaye mbiretse yigendera byarabaye ari ibyabaye se ujya wasanga simba asigaye ikipe iragenda irwamaganira atsinda iri karifiya wasanga nta n'icyari kuba rero wasanga nta n'icyari kuba rero perezida w'ikipe y'uburengerazuba ngo yagize atya arimo agenda mu muhanda bayimubwiye mbere cyangwa nyuma ubyo kubwira uko byagenze kubihakana utarabyumva ni uko numvise imodoka y'ibiranduye gatatu maze kwibirandura gatatu bamukuramo bamujyana kwa muganga kwa kundi bavuga ati oke barabibona ko ntacyo yabaye aho yari yakomeretse ariko iyo wakoze impanuka nk'iyo bakujyana kwa muganga bakavuga bati dupime ushobora gusanga umuntu yaviriye imbere cyangwa yagize ikibazo bamujyana kwa muganga bagerayo barapima ibintu byose basanga nta hantu yaviriye imbere ni muzima ameze neza avuye rero kubonana n'abaganga arimo asubiraho imodoka iri nibwo bamuhamagaye mwati rero
ntugiye ikibazo bumeze neza. Ati kwari kugira ngo mwereke uko ubutabiza bimeze. Nudatunganya ibibazo dufitanye nakubwiye ku ikipe yawe yanyambuye ubutaha ntabwo uzavamo. Attention. Je guhaka na se nago imbaraga za Satani zikora. Ubwo nyine byashoboka se mbizi nago. Ibintu liquid ibintu by'imiti birakora. Muri Kiyovu gutya dusemera Kiyovu ubwo dutegereje niyo asambura ngo umutoza we yagiye ni ukumenya reba niba bagize amahirwe bazimo ikipe y'igihugu wenda bashaka kugira bakabona solution nubwo mbona bigoye ahizaboneka solution ni ugufata umwanzuro ukakaye cyane ntabwo se kare niwe wahoze breaking ibi bya kukurasa yagiye koko kukurasa yategereje amafaranga amezi angahe amezi abiri y'ibirarane niwe tutinye nabiri imperekeza nayo babona agasesa ko ayo bayafite bahema batekereza guhemba kwese kose ikipe nta yabonayo kare nta hembwe eshatu ari bahemba kwese bakamwe nta hembwe eshatu ubwo ameza ne 12 baramutse bazifite baterateranye bagahemba ikipe yose baguhemba umutoza bakayihemba kwese kumwe ati umushahara wo kwese kumwe urabonetse byivuze mu kibuga mukina tuzajya tubigaruka tuzabigarukaho tujye kuri iyi nkuru ya Eric n'abadushyiraho za predictions twakoze ariko ntawa nduva naramuteretsemo nshobora kubona naramuhereye dushimira IE Services Limited abangaba nibo baranga amazungu.